Naam boss. Ugira ubwenge wewe. Kidovya. Uchunge ibyo ukora ibintu ufite ubwenge Sasa una akili wewe. Una akili simamu kabisa kabisa. Boss nisamehe. Sasa una tatizo nini? Kidovya. Kidovya. Sawa boss. Umuntu agomba kuza ngaha. Usemo? Ndimo ndakubwira ngo hari umuntu agomba kuza kundeba ngaha. Naza amafaranga kwawe 20,000 urayazi. Bijya narakubaje kugura ubihindure abindi ugenda ugura ibintu nyine bimeze neza no gutekera umuntu w'umushyitsi. Boss, wasanga naye ni kikobwa boss. Ikikobwa nawe kabisa. Umva Kidovya nakubwira ngo jambo bwa ntagomba mukunda cyane. Nubwo nyine dukunda gutera ariko wageze kwico kibazo urabizi. Ni serious. Sawa? Ndiyo boss. Ugende utegure ibintu neza nyine neza pe. Ibintu biza kurya abashyitsi bameze neza. Wowe utumva nawe? Numwe ni babiri. Ni umwe nanjye wa kabiri. Ndashaka we ntunati ntabwo mbizi byabo. None se ntabwo nzi kuba mwaza n'umwe n'umushyitsi umwe nanjye nawe. Sawa? Ni kikobwa n'inzobe. Menye ndategure inyanya nyinshi boss. Binambiye. N'inzobe ni kikara. Mugure n'ibishimbo. Akidovya. Ugira ubwenge cyangwa arigihe wabwenge wawe. Wajuhuzanye ngache wabusize. Ndabufise pe. Ubufite mu mutwe. Lakini boss, usiongee kunifanyia vile tu. Sasa mtaka nini? Ngiye guhaha nimbizana boss, ntimuncure pe, ntimuncure. Urabona nange mba ndashonje boss. Ako ninda gucura kandi wewe waru. Hari igihe uzana ikikobwa kirya ukasanga muri kwarura mwiyongeza nkaruje amasorori hanze ku meza nta kintu kirimo boss. Mugwire agabanye inda. Okay, Kidovya mva ibyawe ndabizi ndanabimenyereye. Nyimba agabanyire ese kwaji ibyimuhaye araje mu gikorana boss bimwe kuzi kidogo. Niba naruye kafata ibiryo nkashira mu mashusorori. Mba nkeneye munsigarize nange mbone ibyonjya. Nubwo mba nasigaje mu safuriya ariko nange mbone munsigarize tena. Sasa wewe hausikie kuzanira kasenda boss. Kasenda kasonayamba ni mukobwa. Kasenda katuma umuntu agira apeti. Si mukobwa aje kukureba. Ahubwo ndeka maziki yatukiye. Kasenda kakora umuti. Okay, sawa sawa. Ugende kuri tubona byose bizima. Sawa. Ukoze biri uvyiye. Sawa ni sawa. Sawa. Kidovya kabisa ni Kidovya ni Kidovya. Wakwise Kidovya ntabwo yibeshe. Mama yake na mama bosi kweli si nyama se bosi nawe zose ndazifata nzibahe tena izi nyama sasa. Aka karimi ikufa ndarya kandi shaka barakundwa pe. Kunani ndaje bitira ikintu kitwa sauce akutinya macohe ntabwo ntubacose ndagabanya sigaze nanjye uco ndi burye kuko ndabizi bakobwa bose azana biryirinda. Bosi yivugisha ngo uzane nyama uzane nibiki nibiki ataona akiya kikobwa bikancura none ntakasohoka hano ntakasohoka hano. Inyoni yalidunze ili mukiti igwira mukamana ndaguha imboga ariko nabya bintu ndabifataho bam bam. Kizafasha amafuta zaryoshe. Abakobwa bararya Ngari mpiriye katatu. Inda yaza ndakirenda umwishwa. Agasenda kankarebe agasenda nako mushiriremo. Imana ifashe Kidovya ntiyongere kunkora ibintu yamuhora buri gihe. Ngiye kwitegera indi moto namubuza umumotari wawe. Oya umva nteje kumuvugisha mu kanya we gumuhagaze aho ngaho agira kugira mbere ko ari mu nzara arimo kuza bagufata. Nari binye bumuhora kamutegera. Cyane ariko nsubirayo nitaye ubu ndeba rwose. Ngiye gutega undi mumotari none se ko namutegereje igihe nahagarariye hano. Nta natwatsinda ko tugenda. Ihangane moto yampfanye ugiye gukoresha hepfo. Makanike nawe yangiye amafaranga 2000. Oya wanindije wowe. Motari bayifunguye yose. Ariko ni kunyihanganira. Oya njye. Ni kunyihanganira. Oya. Nawe wanindije rwose. Ni kunyihanganira. Wanindije ariko. Ntabwo ari byo moto. Ufite sante za ordinary? Agatambaro ko ufite? Iyo ni ordinary yawe se. Ufite agatambaro ko mu mutwe? Ndagafite nta kibazo moto. Reba gashyiremo hanyuma tugende. Nta kibazo. Ariko bote tumaze kuvugana. Yego. Umva mbabara njye nahagaze igihe kinini cyane. Moto yampfanye ni ukuvuga ngo ubu ngubu mbese ni ibibazo. Nta kibazo. Ariko bosi arankandije. Oya ntarebe. Ngira ngo ibintu tubikemure ngiye mu kazi. Oya. None se waguhamagara? Ariko ndakomeje akazi. Bosi wa mkubwa wa bosi kweli? Bosi leo ataniua. Waniwe tu. Sasa kutorosha ndatorosha amaze kuza. Acha manze ngende murebe. Bosi arahari yararyamye ariko kubuje yari yambwiye niranaza kumureba ndi wende. Yego nigene. Bosi arahari. Umva none se mumbwiye nyine ngamubwiye ko naje. Amubwira kabisa. Ngamubwiye ntare. Nise mubwire ase ko ndo ureba cyane wakabubaze ikibazo ufite ni iki? Kabisa ni maraifu kweli. Karibu mu nzu kabisa. Karibu. Yego. Bosi bosi. Sasa reka mbwire boss aze, sibyo? Boss yararyamye reka mubwire aze, sibyo? Mvagiye vuba gabanya utwo tugambo twawe. Boss arimo araryamye. Boss, si unajua? Nini? Malaika yaje. Urankumangiye uzi ko neza ngo nifite ibitangaza boss. Malaika yaje. Malaika? Malaika pale saloni. Malaika yaje muri ino nzu. Malaika none simerisi. Malaika ni Malaika ndavuga neri. Ubuze malaika uranje waje boss nkubwiza ukuri. Oya ni murembo kabisa. Ari muri sala. Ari muri sala. Reka nkubwize ukuri. Ntahatanye na malaika. Ari biwereka cyane konje na boss. Reka kasene nakashizemo wowe kazi ni yako tu. Kido bya wowe tuza. Je ndaje sizo. Je mubwire ko. Ariko kido na. Je byose wabikoze. Byumvise yari nakasenda nawe nakatia. Sawa ndumva wowe se wagize ubwenge. Lakini boss niko table dance. Akachina nawe. Kido bya. Okay, okay. Boss yarambwiye yaraje. Nta kibazo. Mtekereza kanya gatoya yararyamye ariko nitamwambia kidogo araje. Si ndio? Sasa hano wisange karibu, hano ni murugo, karibu, ha? Nta kibazo. Kini boss anakura kabisa. Neri. Yo chéri, umeze? Meze neza be. Amakuru naribi. Ego. Udatomboye nk'abasiramu sari. Aya gusa nari njyanye nkwateka. Ntutegereje gato, meze bite rero? Shamari. Nukuri nari nkukumbuye. Umeze neza cyane. Gute se? Niko mbibona, sinari se ko ariko mbibona. Akusha. Umva twari tumaze iminsi nyine ndashaka kuza kumusura. Nyine nkabona ntabwo hari nyine ariko simbyitaho cyane nyine ariko no munsi nahageze. Ni impamvu z'akazi. Akazi kaba ari kenshi byazanye sibyo. Ariko nawe wakati gusa kubona umwanya tukaganira tu. Okay. None nanjye naje nyine sinubona. Akusha wabaye mwiza ariko usigaye ni ibiki oya nabi ariko nabirenze se ibisanzwe. Ako nibyo mba mbona. Cyane cyiza. Sha ni byiza kabisa. Sha nawe ntugatere blague ni ukuri. Aya ntabwo ari blague ni serious. Serious uri mwiza cyane. Beautiful. Uzi? Oya. Kiriya gihe twari uheruka ngaha n'ubu ngubu. Ubu ngubu umenga ni ibintu bishasha ahubwo se mugira wisize iki? Oya genda. Nisize gikoto cya marayika. Wiki? Aya ntabwo kotori. Kotori aya mfite nawe gikotori. Kubera iki se? Ama. Okay, sinavuga byandenze. Byandenze. Iki se? Igikorwa cyiza. Ko ndashaka ko wahindutse. Wahindutse gute? Ndabona warahindutse cyane nawe. Gutyo nyine. Ndabona agasatsi gukutwana. Aya amafaranga. Akora byose. Nawe ntabwo ubizi. Udaheruka no kungura n'akantu se basi. Akantu se nari kukubona gute? Ako cyakora cyo wari umaze mwambwiye ko umaze iminsi uri mu kazi ubuze nyine ariko nyine bibaho tu. Bibaho. Cyane nkunda uburyo unaseka. Ariko kizo bya reka mbaye kizo bya rwanze. Sinari biri. Kidovya. Kidovya. Mfite umukozi wose. Ni ikirori. Uko ameze? Oya ariko araganira. Yakuganirije nawe? Njye nabonye nta kibazo cye. Ntabwo n'utujyambo gusa. Reka murebe mutume ntasanga umeze neza. Ese uracyanywa? Oya. Ariko ja ko umuntu ahamagara inshuro nka zitatu zine ngo mwumve muri muto. Bose mba ndi mu kazi, mba ndimo ndakora hariya na hariya, kubu narimo ndakora toilette hirya hariya, ni kazi mingi boss. Akazi nawe ugera gashira. Wapi? Oya ariko se niba ari uri Nibaze ko mu gikoni ibintu bitari. Cyari kabisa ninamaliza na vile vyote nilikwambia. Okay, genda umuzaniye fanta mbone ko wongera. Bose nawe ukaba kiwerewere kakugwira. Mukobwa nkunyura muguha fanta ikonje. Kiwerewere? Sasa unajua maana yake ya kiwerewere? Boss, samahani. Ujue mimi boss yako sawa? Boss, unisamehe. Lakini mimi kila siku naletea vitu vya fujo hivi na hivi na hivi na hivi nakwambia hivi ulete fanta sawa? Boss nawe reba kabisa reba mukobwa nk'uyu reba ukuntu yambaye urabona akeneye kunywa ibintu bikonje. Mukobwa arashushe afite bushuhe. Si unamuona wewe? Mukobwa arashushe reba ukuntu yambaye byonyine. Si unaona anashushe arashushe. Yigeze kuvuga ko ashushe. Yabikubwiye. Reba ukuntu yambaye. Ese kwambara ese kitu ntabwo ujya mu mujyi. Bosi hapa. Kwamba nilibonye. Okay sawa. Okay sawa. Navyumvise arashushe wayibonye. Sawa. Docteur wayibonye ko ashushe sawa. Ariko umenye ngo je bosi nkubwiye igikorwa ko ndakikubwiye sawa. Gera umuzanire Fanta. Ha bosi. Bosi Mungu alikupa macho ya kubeba walembo. Lakini ali nini? Akili. Kidovya geza Fanta. Sinakubwiye. Akuye. Je umva igihe ngo umukozi wawe afite mu mutwe. Ntabwo yumva ibyo umutumye. Oya nari uriya ni umuturage nyine. Ndamutunze kwiki. Ako nta kibazo mwihanganira nyine. Nyine nayo kumbuye akuntu wicara ahantu kure. Oya nikiye kure ariko naribe. Naribe. Gute se? Gute se nawe ntabwo ubibona. Usa neza. Ako rero kunywa akantu. Ko ndikumbuza. Uye ni ibisanzwe n'ubundi jewe nagapimusi gusa nyine akantu wese nyine yicaye mu bwo kakazi yawe nagize stress nyinshi kugira ngo biho.